mumenyere no gushira kuri media je ndi buraje ndakurikiza media ariko buke cyane ariko hazaba gutangara mu ijuru kubera yuko SK ibi abantu bakora bubaha imana kuko imana ivuga ntuye mu Bwongereza ndi umugabo ufite abana batanu n'abuzukuru babiri ndashimira Imana yampaye umwanya wo kugera hano iwanyu kandi ngashimira n'abana bacu twareze gatore n'umwana wanje nje ntabwo mbazi mwese ariko yanteganyije ngo nzaze mbabwire ubutumwa bwiza mu ijambo ry'Imana magambo turi buganire ngira ngo nivuze byarangiye ntabwo ari ngombwa cyane kuko yambwiye ngo nzaje kuvuga ijambo Yesu ntabwo ari nshobaje kwivuga kandi bampaye iminota 30 ngomba kuyubahiriza dusome mu gitabo cya Matayo ibice 7 umurongo wa 21 kugeza kuri 23 habonye twese Matayo ibice 5 ibice 7 umurongo wa 21 kugeza kuri 23 tusome umuntu wese umbwira ati mwami mwami si we uzinjira mu bwami bw'imwijuru keretse ukora ibyo data wo mwijuru ashaka benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe twakoraga ibitangaza mu izina ryawe nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya nimuve imbere mwankozi z'ibibimwe amen nibande bakunda ijambo ry'Imana banshirira amaboko hejuru mwese murarikunda mushire telefone hasi mu ndebe nubwo ndashamaje ako ndashaka ngo mundebe mbwiriza nkunda ngo bambwirize bandebe abajene sibyo twasomye mu bimbe za bibiliya mu ndebe tuganije ijambo ry'Imana muri 33 amagambo dusomye aha ni Yesu warivuze yaravuze ngo abavuga mwami mwami bishaka kuvuga ngo nje ubwiriza pasiteri sinzi ujinjira mu bwami bw'Imana ni bande bakunda ukuri bashiramo kwejo mwese mukubwiriza singira amaranga mutima rero uririmba wasimbutse hano suzinjira mu bwami bw'Imana gusigwa amavuta sibyo bizakwinjiza mu bwami bw'Imana intego y'Imana kugukiza no kunkiza yayo inkuru nuko tujana mu ijuru yego twabyumvise turabyemeranya abashumba nibyo kuko murigisha abantu kugira ngo bazaje ndabatandukanyiriza ijambo tuge kuganira urufunguzo rw'ijuru kuko atari pasiteri atari kubwiriza atari kuririmba atari gucuranga atari kuwayikanzu cyangwa igihagararo ariko no kubaha Imana amen ndabatandukanyiriza kubaha Imana na onksio gusigwa kandi ndabereka ingaruka zo kubaha Imana mbereke no gusigwa ko ndakamaro bifite utubasha Imana aya ni amagambo Yesu yavuze ntiyabwiye abantu bo hanze icyo cyatumije naje kubwira abantu bose bari hano kandi bose n'abantu mu nzu y'Imana haleluya ndagira ngo nditonda ko murumva murakoze Yesu aravuga ngo abavuga ngo mwami mwami ababwiriza cyane abasenga cyane abaririmba cyane abashumba cyane abahanura cyane yahanuye kandi ibintu byabaye twabibonye
abadayimoni bagiye twababonye ko bagiye abo ngabo sibo bazinjira mu bwami bw'Imana ariko abakora izo data mu ijuru ashaka nibo bazinjira mu bwami bw'Imana ushobora guheza Imana icyubahiro njye sindi umuyumbi njye ndi umukristu kandi sindi umukristu ariko ndi intumwa ya kristu disiple ari sumi sous ordre ya shefu abize amashuri muraza kugira dissertation muzaje kubwira bishop azababwire umuntu ukunda uramwubaha ni transfere ya power ukunda uramwubaha udakunda tuzumwubaha Yesu aravuga ngo nimunkunda muzitondera ijambo ryanjye naje zazaho muri na data zaza tuzabana namwe muzitondere ngiye kubabwira rero kubaha Imana Imana yabwiye Mose iramubwira ngo kure abana b'Isiraheli bakure mu giputa ubajana bageze mu gihugu cy'isezerano aragenda arabikora bageze gihe cyo kubura amazi aramubwira ngo ugende ukubita urutare banywa amazi vuge amazi aze banywe Mose sibyo yakoze akora akubita urutare Imana iramubwira ngo nakubwiye ngo ukore ibi ukose kabiri ngo nujoga buri kiriya gihugu umujyana ku musozi aramubwira ngo gabura imiryango cumi n'ibiri y'Isiraheli aramubwira ko urukire ibyo ntuzacinjiramo ntiyacinjiyemo sibyo yaje kuba Manase nari kugira amarangamutima ariko Imana yaramubwiye ngo kuko nakubwiye ngo ugire wowe ugakora ibyawe birashaka kuvuga ko wewe uri Imana y'ubuzima bwawe nimba wubashe Imana bishaka kuvuga yuko wapfuye muri wewe ukaba muzima ku Mana tukiriho n'Imana iriho muri wewe wewe nturiho Imana ni ibukora Mose yari afite onksiyo hari ibitangaza mwari mwakora bingana neza Mose abajeni hari uzo mwakoze meza nkabe hakuyingiye Dieu nous a averti aratubwira ngo aravuga ngo mwami mwami sibo bazinjira mu bwami kwambara imisaraba nubwo kwambara icumi nubwo no kwitwa amazina nubwo wabwira amajwi akazahindagurika mumenyere no gushyira kuri media jean diburaye nzakurikira za media ariko buke cyane ariko hazaba gutangara mu ijuru kubera yuko sk ibi abantu bakora bubaha Imana kuko Imana ivuga mundebere iminota pasteur ndebere iminota nigera umbwire ngo stop sawa no kumbabara mumbabarire kuko sinari zige mutangira n'igihe murangiriza kandi twebwe tugendera kuri kugishye nanabibutse kuko nabonye bakererewe muza mutangira ryari mukarangiza ryari sambiri nigice okay Imana yaremye ibintu byose kugihe azagaruka no kugihe ninde mukozi uri hano uzukora akazi kaba ka leta kaba ke
mama uzugakora ushobora gukirirwa kabiri ntibakirukane eh uje kwisobanura siko ubwa gatatu none ko ubaha leta kuba umukoresha noneho wa umwami w'abami timwasinye kontara ko muzahora ayo masaha eh je ndu mushumba kawuze ntwazane igitabo isaha igeze mfunga urusenge mbanitse ku ndebe yanje kandi nsohoka nyuma y'abandi nimba utazubaha igihe imana izubaha igihe cyo kukujana imana ibwira yesu aravuga ngo abavuga ngo mwami mwami sibo bazinjira mu bwami bw'imana nkeretse abakora noneho iyo utabikoze kuravunja unavunja amri ya mungu kurica principles y'imana cyangwa loi qui a établi mu ijuru yashyizeho wewe kuraje kuyica ufite droit yo kwica ibyo imana yategetse Hallelujah. Mose tiji. Impano ni nziza. Guhanura ni kwiza. Iyerekwa ni ryiza. Ibyo byose ni byiza. Ariko Imana irakubwira ngo Yesu yaravuze ngo sinaje gukora ubushake bwanje, naje gukora iby'Imana. Ya? Impano z'Imana ni iby'Imana dukoresha byose ibiduhereza kubw'ubuntu n'urukundo dukunda kandi je kukwereka yuko ifite imbaraga wewe ariko iyizi neza iriyizi yuko ufite imbaraga kandi ifite ubushobozi ariko irashaka kukwereka ko kwigukunda ikubwirire neza kandi ikagukorera nje ikankoreramo nkabitiyo kuje gufasha pasteri yampaye imbaraga z'umwuka wera niyerekwa kugira ngo nje kwereka uriya mubwire njewe ndi umuyoboro gusa Imana igasoza ubushake bwayo kuri uriya ariko nje ndi umuyoboro eh nabonye ndubuyankara afite azakora electricity muzamushira imigozi hano ngiye uyu sumwe barujana amashanyarazi ujana amashanyarazi inyuma ariko turimo amashanyarazi ka amazi ugashiremo itiyo amazi akagenda aba beneficia mitwebwe abaturage sibyo Impano Imana iduhereza ni ubuntu bwayo nta wisaba ariko intego yayo ni ukuja kuzuza ubushake bwayo ku muntu kuri wa wundi ashaka kugirira neza kandi ikabikora kugira ngo wewe ubashe kumenya yuko Imana ihari ku muntu bwayo ariko ntibishaka kuvuga kuko uzaja mu ijuru cyangwa ni ukuvuga ngo uritizateur ariko ntabwo uri prof Imana ntiyayapruva yuko neza uri adimi kuri yo cyakabiri Simba mana ko tatavonde Simba muri bibiliya kandi se kanga ko tuza muri mana icyo rero ari kuza muri maboko washumba hara hari pastor eh icyo bahera cy'Imana ni ugukora icyo gihoraho wagishiraho utagishiraho kirahe kukizamura so kwikura hasi kukizamura nuko wumva ikivuze ugakora ikivuze noneho icubahiro iraneze guko vuga that is good hello nagera mubwire gukora ubushake bw'Imana Hallelujah. Abantu bazaza bavuga ngo narahanuye. Twarabibonye. Twararirimbye. Byari bihari. Twakijije abarwayi. Ariko se babwira ngo si kuwajuwa ni.
mwishitegeko siwajwe ni ndababwira abantu imana yakoresheje kugira gusa kunyungu z'abandi kandi kabakoresha ariko amen imana yabwiye Balamu munagenda imana kama ntukavume buri abuko iramubwira hasiki hatakido tiyumva kubera kutumva imana iramureka ivugisha indogobe indogobe ngiyibwira indogobe yirumva nimaze kubwira indogobe indogobe irashebuje hese ari umusinigeze kwa ngo wende ukayibona ariko ubutumwa burasohora amen wenu wakabiri imana ikoresha umwami kuro umunyabyaha sumuyahudi ntafite umugabane mu Isiraheli ntandura kimwe ariko imana musigira musiga ategeka yuko abisiraheli bazasubira mu gihugu cyabo kandi atanga n'ubushobozi atanga n'amafaranga yiwe kandi ntaharuwe nawe nimbwa mu bandi n'ingurube mu bandi ariko iramusiga ku nyungu z'Isiraheli abitiyo gusa yo kuja gusohoza ubushaka bw'Imana atari mu murage w'abana b'Imana halo mushereka maro wa gatatu Imana ibwira Sauli yari umwicanyi yakoze imyaka ibiri gusakorana n'Imana indi myaka yose yabayeho mu bwami bwiwe ntiyari mu bushake bw'Imana ariko ari umwicanyi hagenda yiga Samweli karahiga Dawidi yatumye abahanuzi ngo yaramaze kwica abahanuzi mirongo inani araho arihagurukira wenyine kuko abantu bose ariko tuma bashika inayoti ahantu Samweli ari na Dawidi bashika bose bakaba batangira guhanura araho nawe aragiye kandi agiye kwica ngo ashike nawe atangiye guhanura arahanuye ibyo kwica birafuye ngo arangize abantu barigendera abamwitiyo imana ari mukwe ku ngoma ntabwo ari karfiye ni ari yamukweho ryari yamukweho umunsi yamubwiye ngo ugende uzice abantu abami umwami indogobe igihumeka cyose ntiyagira ikintu na kimusiga gihumeka sibyo nizo paste ngo ashike abone amafizi meza inka nziza indogobe nziza n'ibindi n'umwami waho arabiza n'amazimana arakara abwira se ngo gaje kureba wa wundi uko byagenze nawe aramubwira ngo haza Samweli na amahoro amurangi amahoro ya hehe kompaye numva kudo ko ndumva amajwi nibiki wakoze ati naza nibi ubwo yatse kubitambira imana ireme yandamubwira ngo bitambo ni iki ntabwo nzishimira ico nishimira no mutima umenetse wo kumvira wabikoreye iki numviye abantu aramubwira ngo icyacu kutumvira gisome paste listening mwumva ko imana iyo ukibona wowe kutakibona ni muri Samweli wa mbere 15 25 no kuri 22 nko kudatusomera 25:22 Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kurutuko yakwishimira umwumviye erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama kuko ubugome busa n'icyacu uburozi kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramye ibishushanyo na terafimu ubwo wanze uko Imana yavuze nawe yanze kuba ku ngoma muzica bivuga iyo Imana ivuze ngo ukore iki ico bibiri ivuga ni ko Imana ibikubwiye iyo utagikoze wowe ugakora ibyawe ushobora kubwira wenda umushumba nkamubwira ngo
uzusenga ibishushanyo ashobora kwemera ati a natanze umushumba kuko ndi umushumba naje kugira mu Kristo yaje kumererwa nabi ariko akavuga ati je nemera Imana ijuru kandi niyo nkorera yonyine ariko mu gihe icyo Imana yategetse gukora singikore jewe ndi Imana y'ubuzima bwanje allo nayo mise kirangana no kuroga no gusenga ishushanyo uko ugikoze wewe uri Imana yawe sindi Imana yawe wewe uri Imana y'ubuzima bwawe kandi sindi Imana yawe uva ku ngoma ni ukuvuga ngo nudakora ibyo Imana ishaka aho utangiye mbiguni tuzinjira mu ijuru muri izi ndirimbo z'agakiza 46 nkunda igitero cyo cya mbere kiza kivuga ngo sinzi kuririmba ariko uko abantu bavuga ariko Imana izi ko nzi kuririmba ibyo Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzi izi Imana ishaka arizo nkwiriye gukora tuzaba ibihumbi iya nyuma niba ushaka kumva iya ukundi iya nyuma tuzakunda iya nyuma utakunze iya mbere nutumva iya mbere iya nyuma ntasiza kumarira ariko icyo abazaba ibihumbi n'abakozi b'Imana nshaka haleluya hari manera bakoresheje kandi ntibari karifi amen Imana ikoresha Yuda Iskariyote yagendaga gukora ibitangaza ariko n'izindi ntumwe zose ariko nyuma ni imanika Iskariyote ngiye kukubaza uzubaha Imana cyangwa ubaha abantu kubaha Imana ni itegeko ry'Imana Yesu yaravuze ahangaha arababwira ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye naje nzaza nzabaha umwuka wanjye azabana namwe tibishoboka ko abisi bamuhabwa icyakabiri kandi njewe na data tuzazaho muri tubane namwe cya gatatu 15 aravuga ngo nimuguma muri nje amagambo yanjye akaguma muri mwe yavuze indirimbo yavuze gusenga yavuze kubwiriza yavuze guhimba yavuze gucuranga mbingu Imana ni Imana y'amahame ndababwira gute reka mbabwire Imana ije kurema isi yakoresheje ijambo Imana ngije gucungura abantu ikoresheje ijambo tubona umwana w'Imana ijambo yabaye umuntu tubona ubwiza bwe kandi byari bimwuzuye byo kubaha Imana nibyo yahaye ababo nimba utaza kubaha Imana ibyuzuye Yesu ntabyugira nukumva uko bibiri ivuga apana kubitekereza kandi ndi gusaba option ni itegeko haleluya amen beni yigiye kwishana naryo arivuzeho akandi avuga ririya sengesho ariko ririya hishurwa kugira ngo naryo urigereho ushobora kurisanga mu gitabo cy'abakorinto kugira ngo gatandatu 13 havuga ngo rivuga ngo ntimugahereze ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa ngahubwo muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranuka okay noneho iyo ngiyo nti mu gifaransa ni imperatif ni muri imperatif ni ukuvuga ngo ni itegeko sibyo
Okay. Ntugahereze ururimi rwawe akanwa kawe. Ntugahereze njewe nengeze mu rusengero umuntu akamvugisha twaje gusenga sinaje kuganira nawe, naje guhura n'Imana. Don't talk. Kabugiye kumbwira ibyo ijambo ry'Imana. Cyangwa niba ndi umuyobozi ariko ikindi ugiye gukora. Ariko no, don't touch me. Naje kumva Imana. Icyo imbwira icyo ntazi kuri njewe, nimenye, menye ishaka kumbwira, mfashe kuyimenya uko ntari nsanzwe nyizi, mbashe kumenya ibyo umwungeri wanjye cyangwa umwigisha wanjye agiye kumbwira kugira ngo mbashe gukora mu buzima bwuzuye ubumana. Haleluya. Haleluya. Ugomba kubaha Imana. Amen. Abubaha Imana nibo bazinjira mu bwami bw'Imana. Niyo urufunguzo rukingura ijuru. Wa mugabo wa muririmbyi yararirimbye mu ndirimbo za sinibu kuba ari we sindi umuririmbyi njyewe yarimbye ngo wa mugabo nta bwenge yagiye ntarwa ndiko agira ngo arinjira kuko abandi bijira hageze ku irembo wa mu rwazubaza urwandiko wagatanga ka mbere asanga atarufite waciye hehe ntiyigeze aca ku musaraba woca ku musaraba wamara ntuhure kubabaza umuntu uri ku musaraba urimo imisumari yose imisumari amaboko yose n'amaguru siko bimeze se abajeni siko cyangwa nabasize turi kumwe none umuntu uri ku musaraba amaboko arabambye ukuboko kuraramba ukuguru kurabambye ni gute yashobora kuva hariya ukuboko kuguru ngo umusumari akaja kwiba wa musumari yokuramo gute kwa kuguru kuvamo kukagenda hirya no hino birashoboka kuko kura Jesu Paul yavuze ngo nabambwe na Kristo ngariko ndiho ngariko sinje uriho ni Kristo uri muri njewe okay ari wewe none karakta ufite Yesu sibyo Na urumfite. Abahebura haravuga ngo Yesu Kristo ko yarare jo n'uyu munsi niko ari. Iteka ryose. Intumwa zigaje kuvuga ubutumwa zigeze Antiokia zarahuye zirakora. Ati Yesu nti yarahari yaravuga ngo babone baravuga ngo aba Kristo. Nti bavuze ngo naba Kristo. Ibo. Ariko bababonye bavuze ngo naba bababonye mwiki bababonye mu Kristo none aje bazatubona mu Yesu naba y'urusengero rwera tuwe munumuka w'Imana nisa saeka nunaru none Yesu kurimo uwo bumuswa n'umuswa Yesu kurimo kuko haba umwuka umwe uwo ari muri Yesu niwo turimo none nimba waturimo kubera iki tudasa na Yesu tugasa tugasa n'isi cyangwa tukigana isi Yesu niwe moto wanjye ariko isi ntabwo ari yo moto wanjye ndiga uko azavuga kora uko azavuga haravuze ngo umuntu yigireho mwiko navuga mwiko ngenda mwiko nkora mwiko ibitekerezo byanjye sibyo jewe ndi umupasiteri ariko sindi umupasiteri kandi nkanga umupasiteri kandi sindi n'uyu nguyu I am ndi uwo ndiwe kandi sinshaka gusa nawe kuko izo twara zo twembi si bimwe
twembe dufite umwuka umwe ariko azadukoresha mu buryo butandukanye kandi sinshaka gusasa nawe kuko mfite uwo nshaka gusasa nawe turimo gusanga abantu akavuga ngo niye niye azatugirira neza ya maneno ariko yesu twamenye akorera muri wowe kuko akuze ubuzima nshaka iyo muhaye mugenda muri kumwe hari indirimbo zo muririmba ndarangije sorry amasaha aragize nzamubona no kuririmba nzamubona mu muririmba manuri imbaraga zawe sibyo nzamuririmba niba nkuko kubita mu gatoya sha twumve iba ko naririmba neza kubwira imana ngo manura imbaraga zawe nuko urayibwira ngo ntabwo ijambo ry'umusaraba yesu ntabwo yapfuye kandi agasoba kandi agaruka fe duse kandi twakire pentecoste kandi pentecoste twarayakiriye iyo twakiriye ijambo ry'imana umwuka wera tuzamo ntabwo amanuka agaviriya turamuturanye aravuga ahubwo ni wewe kinga umuryango umwuka wera kore aramanuka aveye aravuye zimwe n'indirimbo z'amatanga mutima kuko usanga zitunezeza twumve manura imbaraga yes mimi ni hekalu na roho anaye miriki roho ni sababu okovu ni nako katika jara yesu ngendana nicyo cyatumye pahoro yandika aravuga ngo tugendane iteka urupfu rwa kristo ninde mwari mwabona umuntu wafushije twese ntabwo twarafushije siko reka nibarize uyu mubyeyi mama muzi ukuri hari umuntu wupfusha umuntu wakunda siko yamara akamase kumurambo mu nzu akaje gusambana birashoboka why ukaje kubesha ukaje kwiba ukaje kugamba ukaje gutuka pasiteri wawe muze ngubaha abashumba barasizwe iyo bamubi si wowe umushizeho niwe umushizeho niwe imana yamusize mububashye mubasengere dawudi ntiyigeze akore kuri sawuli n'uwaje kumubika yaramushe muzaza ubona ikosa uze ugenda umubwira ngo pasite wenyine nimbushirutse ubwoba umubwira ngo umushumba ibintu nabonye atari byiza cyangwa se uje kubwira imana mana uriya mushumba wawe umukozi wawe ni wowe wamushobora gira icyo umubwira ariko don't talk umuje kumvuga hanze imana yamushizeho kugira ngo akurere nubwo yogira amakosa obeyi ubaha n'itegeko ryabayeho amen ababyeyi hano ababyeyi barabizi cyane umwana wawe kubaha uramukunda ntuzi ndakana gusaba uzi umukagira gutya gusa ariko wa wundi utakubaha ntuzi unamutekereza kuko uza avuga kubera yuko ntari ku mutima ntumuzi abajeni umwanya urashize ndarangije mwubaha imana muririmbe musenge mwubaha imana nutubaha imana nta juru rihari kuri wewe kuko ni yesu wayavuze si njye wayavuze wubaha imana icyo imana ivuze ngo ya
tibishaka kuvuga ngo weretswe tibishaka kuvuga ngo wasenze tibishaka kuvuga bibiliya imana iravuze ngo nihanira vuga ngo tukibe tukice tugatukane tugasambane tukagambane tukagambanirane yifunza bibiliya ubuga imana ngo funga kinyo warambura ukambwira ngo mana mbwira numve kandi kumva gusoma bibiliya si gusoma gutya ahubwo nukuja ikwereke uje kumenya neza icyishye nyuma yari yaje mutwe dusoma mu kinyarwanda cyangwa mu gifaransa cyangwa mu cyongereza ishurirwa batubwiye riri imbere ryari ngo guhishura ijambo ryawe kwizana umuco kagahereza umusubu bwenge noneho uje kumenya ibirimo numara ukurikiza ibirimo ibwira yashura mbwira ngo gitabo cy'amategeko Amosu uzubona ntizigihangange ariko yakurikiza gico namubwiye nawe ihita baca amategeko uzugitekereza mu kumanywa nanijoro kandi ugukurikiza ibikirimo uvuga gicuburwa uvuga gicumuso nzabana nawe uko nabanaga na Mose taka ndira kumugiza guhagarara imbere haleluya ngera mwumva ijambo ry'Imana kandi uri bibe unapo panda mahindi utavuna manandi yo Ntu habe bijambo ry'Imana ukaba ibindirimbo Imana yaremesheje ijambo indirimbo isi yaremesheje indirimbo ni nziza hakizacu nzizirandikwa mu bitabo zirimba gato zikagenda ni byiza ariko umva uko Imana ihayivuga ndabaheza urugero muza mukurikirana news abantu bose baza kugenda gutegereza abakuru b'ibihugu yuzo bavuga ni ukuvuga ngo ibyo bavuze nizo bazabaje no gukora kandi umuturage wese wari wese aza yubaha kuko ijyavuzwe n'umuyobozi azarishira mu bikorwa kandi ziradufasha amen kandi ijambo ry'Imana ni itegeko wishe itegeko riraguhana Amen. Amen. Tujye gusenga Imana. Ubu umukristu utagira amarangamutima. Ubu umukristu wuzuye ijambo ry'Imana. Nuko ngo wuzuye ijambo ry'Imana wuzuye Imana. Nimba wuzuye Imana niki kizagukanga. Nimba wuzuye ijambo ry'Imana niki kizagutera ubwoba. Kandi yavuga ngo abaruzi banari bagira ngo twabonye ibi ngibi. Ufite Imana wamara kurirukanga kurahunga umurozi. Imana niko kama ni buka kakara ka Kongo ugasanga Kongo ngo kirahunga kirahunga America America kirahunga Kongo birashoboka ufite imana rurimo iri muri wewe nawe kurahunga iwe yemera imyuka mibi akagira confidence y'imyuka mibi afite kandi akayubahira ariko wowe ufite imana rurema ntube konsiye yuko ikuri igitu munanirwa tuzugende uri wenyine tuzugende uziyukumanira tuzugende ko mwemugendane n'Imana nico cyatumye no kavuga ngo yagendanye n'Imana imyaka 100 Imana irishimira mwe Amen ibitangaza Imana itukorera nuko tugirira neza izigira babi nabeza kandi yarabikoze ku musozi Karumeli wa munsi wa Eliya ashaka kugira ngo amenye bari abantu bari barataye Imana kugira ngo babashe kumenya yuko Imana iri hibagarure bayimenye kubw'urukundo rwayo dukunda idukorera ibitangaza ubyare igukiza indwara yirukana abadayimoni igire gute iyo no kugira neza ku Imana igukurure ariko intego yayo nugura ngo uyimenye kandi uyubashe nimareza kujane mu ijuru Amen Amen yego kubasa uza wicaramo wawe kwazaba ngo mutima wanje ubahe imana kubahe imana kubahe imana nubwo wose ngukagire indi mini bizi zose ariko nimba urumunyagasuzuguru ndakurahiye sinjukura hiye ariko yisera bivuze hano imana yatejezeho lwa zigomba gufollowinga yaba umushumba yaba bishop yaba nde uwo ari we wese ntawe uri hejuru y'amategeko
kandi nubahiriza amateka imana yavuze cyangwa principles z'imana bizaza byikora imigisha biriya biradufollowinga ntabwo imana ntikundi kuri imana ntizikurikira ibitangaza ibitangaza bitatufuata zita nifuata mimi nukuvuga ngo ibitangaza ni kugirwa neza bita nifuata njyewe sinzabikurikira No, ibyo bizankurikira. Birakurikira nde? Birakurikira shebuja. Yaravuze ngo nuwe gitaho. Amen. Ufite iki kibazo? Hari ubukiza kwa bibiri. Kamabwira ubuhanya butoya. Ngiye usenga. Hari umwana umwe umudamu twarabanaga hariya mu gihugu cyo bahorande. Bari baramubaza yari umubyeyi. Bamukuramo umura. Ndibyara hanyuma baramwandikira baramubwira ati urarange tuzabyara buzima bwawe bwose bamuheza n'impapuro urumva n'ibihugu biteye imbere kandi bifite imbaraga barabikora nyine bigenda gutyo umugore yararira babara umugabo ashaka kumwirukana umuryango wabo ushaka kumwirukana agira agahinda kenshi gutabwa namwe murazumva kandi ari nje wari wewe niko babimeze ni ukuvuga ngo uri hehe uri ahantu hagoye ngo buce turahura afite izo mpapuro arabivuga nkamari ndamubwira ariko nawe ufite inyandiko nako naje mfite indi nyandiko ko ufite ibaruwa bakwandikiye abaganga naje mfite umuganga mukuru kandi naje umuganga mukuru naje mfite indi nyandiko no reka naje kwereka inyandiko naje mfite ndamubwira ngo imana niyo yaremye byose ndamubaza rero ese ki imana yaremye zose uwo iyo ndabakuyemo wayikuye tini imana yimbaye none ki imana yemera ko ari imana y'umuremyi uruganda rwo kurema kwayo kwarashize toya none uwe gufite iyo nyandiko naje mfite iyanje kandi iyanje kambwira ngo ngaho kuvuga ngo isi n'ijuru aho kuvuga iryo jambo riveho isi n'ijuru bizavaho none twembi da twemere ukuri n'ukuri ukuri ni ukwa muganga wa kubaza bagakura mu bumura cyangwa twemere iriya nyandiko ngo twemere inyandiko are you sure yes are you sure yes okay ndamubwira ngo tunesha satani kugwa amaraso ya Yesu no kwa turakwacu abaheburayo 10:16 bakavuga ngo dukomeze twa turi byingire byacu tutanyeganyega kuko dusezeranije no kwizerwa cya kabiri ndamubwirije irindi jambo imana itubwira hariya bivuga ngo imana irindi jambo ryayo kugira ngo isoze muri zaburi akavuga ngo yashirishije ijambo ryayo hejuru y'amazina yayo nimba uzamva amazina imana igira ijambo ryayo riri hejuru yayo amazina muzamwita imana nimba uzuyita Jehova Jire, Jehova Rafa, El Shaddai, tubizo naye mazina se mwari mugihimbaga mugashira hanga ha yose. Siko se. Ari ki jambo ryayo. Yari sizazuru. Iyo mazina yaye. Obey. Izina ryayo, ijambo ryayo yarishize hejuru. Above. None. No kuvuga ngo ukogira kuremera gubundi. Yeni garaje yayo iyo ndizi garaje andi baje guhonda nta giposo kizabamo tibazamye niyo yateranijwe izakuremera undi musha ati yego tusenge mana ukuga ndiko wavuze ati tuye tukubwira uko tuvuga ko turakubwira uko wavuze kuko wavuze ngo uzurinde ijambo ryawe kugira ngo risohoze kandi ukavuga ngo turi nk'umuntu ngo ubeshe turi umwana w'umuntu ngo wishuze ibyo wavuze uzabisohoza none kuko wavuze ko uzabisohoza turagushimiye kuko utari uwigitangaza uzusohoza ibyo wavuze icyakabiri nuko amen nabatindiye icyakabiri mana